Dawn, ikaze mu kiganiro cyacu. Tubafitiye umutumirwa mwiza cyane, ni umubyeyi afite ubuhamya bukomeye kandi bwigisha. Turabararikira kuza kumva ubuhamya bwe, turamusaba atangire adusengera anatwibwire kurushaho. Yesu nashimwe. Amazina yanjye nitwa Murekatete Antoinette. Nifuje kubana namwe muri iki kiganiro, ariko reka tubanze dutangire dusenga. Mana Data, twese uri mu ijuru turagushimye, urera kandi urakiranuka, nta yindi Mana ihwanye nawe. Uri inshuti ikomeye kandi uri ibyiringiro byacu, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Nyemera muri uyu mwanya udasanzwe, kuri iyi saha idasanzwe, wongere ubane natwe. Tugiye gukora ikiganiro kizarebwa n'abantu benshi. Unyemere buri wese uzabasha kukireba azagira icyo avanamo kandi cyabasha kumwubaka, cyabasha kumukomeza muri iyi minsi iguye y'abagenzi. Urakoze Yesu, rero ngo ubane natwe, utangirane natwe, usozane natwe. Tubyambaje twizeye mu izina rya Yesu, amen. Nitwa Murekatete Antoinette, nk'uko nababwiye mbarizwa muri uyu mujyi wa Kigali. Nifuje ko nabaha nabasangiza ku buhamya bwanjye, cyane cyane kuko mfite ubuhamya bugiye bukubiyemo ibice byinshi. Ndagira ngo mbasangize ubuhamya nagize ibyambayeho muri Jenoside yakorewe Abatutsi. 94 yabaye mba mu Bugesera ariho ntuye, nari umukozi wa Leta. Ubwo Jenoside yakorewe Abatutsi yabaye nkora ahantu muri proje n'umutware wanjye twarakoranaga. Ariko ahantu twari dutuye mu Bugesera, Jenoside yatangiye kera. Birya mwajyaga mwumva mu Rwanda ngo abantu mu Bugesera babishe, birya bintu byari ukuri. Gusa kubera ko twebwe twakoraga ahantu mu mushinga w'ubworozi, inka mwajyaga mwumva ibintu abenshi ni baracyari batoya, twakoraga umushinga bakoragamo ibintu bita insemination artificielle, gutera intanga mu nka. Icyo gihe nari comptable, caissier comptable w'icyo kigo, mutware wanjye yari umushoferi. Twabaga mu mazu ya Leta, ariko ayo mazu yabaga ahantu mu mashyamba. Aho hantu twari dutuye rero, hagati yacu n'ayo mazu munsi nka metero muri metero 100 hari ikiyaga bita Cyohano. Icyo kiyaga cyajyaga gikama kikongera kikagaruka, ariko n'ubu kirahari. Noneho twari dutuye twe twegeranye ikigo cya gisirikare bita Kangako, n'ubu kirahari mu metero 70. Hirya yacu gato mu metero hafi 5 hari igihugu cy'u Burundi, naho twatuhegereye. Ni ukuvuga ngo aho hantu hakundaga kubera umutekano mukeya, ariko twe tumaze twebwe kubimenyera. Jenoside rero iri hafi kuba, twabonaga ibintu bidasanzwe abantu harimo gukora bikaducanga, ndetse ahantu twari dutuye ukajya kubona ukabona ku mazu twajya kubyuka tugasanga bahashyize amagrenade, tukibaza abantu babikora bikaducanga. Ubwo kubera ko twari twegeranye n'ikigo cya gisirikare, umudiregiteri wacu watuyoboraga yajyaga igako kwitabaza abasirikare bakaza bagategura iyo mitego. Iyo wasangaga hari imitekano mike gutyo, abaturage benshi ba 13 baduhungiraho kubera umutekano muke, bashaka kubica bakaza, natwe ikigo cyacu kitabaza abasirikare bakaza kurinda umutekano. Ni ukuvuga ngo twari tumaze kubimenyera, ariko nta wari uzi ijambo Jenoside. Buriya ndetse no kugira ngo abantu bamenye Jenoside byabaye mbese mu ntambara, ni igifaransa kitakundaga gukoreshwa, twaje kubisobanukirwa nyuma. Muri iyo minsi rero ndibuka Jenoside iri hafi kuba, hasigaje nk'ukwezi, hari amanama yari amaze iminsi aba muri ayo makumyabiri mu masekiteri twari twegeranye, ariko agaca amarenga, ariko mva harimo ibintu by'ubugome nk'abo twakoranaga, kuko benshi batahaga iwabo bakaza bakatubwira bati konse yaremesheje inama imeze gutya imeze gutya. Ni ukuvuga ngo ibyabaga byose twarabimenyaga, ariko tutazi uko bizagenda. Ndibuka Jenoside iba itangira kuba, indege y'uwahoze ari perezida Habyarimana yahanuwe naraye Nyamata, nari nakoreye mu mujyi wa Nyamata. Mfite umushoferi twajyanye, ariko n'umutware wanjye yakoreye Kigali yajyanye na diregiteri. Noneho kubera ko buriya mu mujyi wa Nyamata twebwe twajyaga tugira amata menshi, tukayaha abakozi b'Inyamata ndetse na Kigali mu Rubirizi twajyaga tugemurayo. Njye nari nshinzwe n'ibintu byo kujya kwishyuza, ubwo igihe cyo kwishyuza cyari kigeze njyayo i Nyamata, ariko ngenda icyo gihe
nari mfite umwana mukuru w'imfura w'imyaka ine hari uwamukurikiye nawe amukurikira mbyara ahita apfa ubwo jenoside yabaye mfite n'indi nda y'amezi arindwi yari hafi kuvuka nayo ubwo raho hantu mbese bwo indege ya Habyarimana igwa muri uwo munsi nakoreye aho Nyamata nko mu saa cyenda akazi karangiye turi hafi gutaha twagiye kumva twumva ngo nta muntu ujye kunywesha ngo hatangira amakuvurefe tutazi ibyo ari byo indege yari itarahanurwa noneho rero ubwo ntabwo twagomba gutaha imodoka yacu bayibuza gutaha biba ngombwa ko dushaka aho tuba hari muramu wanjye kwa musaza kwa mushiki w'umugabo wanjye twaragiye bariho turara ndibuka muri iryo joro nka saa cyenda nagiye kumva numva nyir'urugo araje arakomangaho naraye ya Antoinette byuka ndabyuka atubamenye ko Habyarimana yapfuye ndamaza nti se Habyarimana wa hehe ngira ngo ni umuturanyi wawe ati kinane nti nkurikije ibintu nari maze iminsi numva aho ngaho aho twari dutuye naravuze nti karabaye tu mpita mbona ko umwana wanjye apfiriye mu Bugesera aho ngaho twamusize mu rugo mbona ko umugabo wanjye nawe apfiriye mu nzira nanjye mbona ko mpfiriyeho ntabwo ibintu byari byoroshye twicaye muri salo tugiye kubona tubona interahamwe za kuko hari Nyamata mu mujyi rwagati zatangiye kugota ahantu mbese byari ibintu biteye agahinda nko mu masaa atatu ubwo bari batangiye kutwataka nyir'urugo aratubwira ati rero ndabona ibyiza reka muhungire ahantu igitarama hari abantu b'inshuti zacu ahantu igitarama yaratubwiye ni ahantu bita hafi ya za Ruhango dupakira ibintu ubwo ni ukuvuga ngo nari mfite n'ivarisi y'imyenda y'umwana wanjye kuko iyo najyaga kubyara kuko ariho hari hegereye kwa muganga akenshi ivarisi nayiregeraga kwa muramukazi wanjye nkajya ngura ibintu bigumayo ubwo yari hari tugiye kubona tubona turi hafi kugenda tubona ngo nta hantu mujya mbona imodoka iraje natwa yo ku kazi yantwaraga umugabo wanjye yitwaye ari kumwe na diregiteri n'abasirikare babiri baravuga ngo ni njye baje gutwara gusa ndavuga nti se mwarese nkatwa hariyo n'abashiki b'umugabo wanjye ndavuga nti reka dutwara umwe baranga ngiye gufata ivarisi yanjye ari imyenda y'umwana bati ntacyo utwara niwe dutwara wenyine nari mfite n'akamarite diplomatike hatuma arite twajyaga dutwara tukaba diplomate twajyaga dushyiramo amafaranga banshyize mu modoka baranjyanye turagiye tujya muri iryo shyamba twakoragamo direkiti irahita afata imodoka asubizayo basirikare bari batwesikotinze ubwo rero imitekano yatangiye kuba mikeya abaturage benshi baduhungiyeho abaza babatemye mbese wari umubabaro uteye agahinda abumva hakurya ugasanga barimo kuboroga barabishe uwagiye kwambuka icyo kiyaga nabyo ntabwo byabaga byoroshye noneho ndibuka bukeye bwaho direkiti araza atubwira ati rero kuko ntabwo twe duturanye yaratuye mu birometero nka birindwi pari raporo y'aho twe dutuye araza atubwira ati rero ndabona ibyiza mwakigira i Burundi nanjye umuryango wanjye barashaka kwica ibyiza nimwigendere nta muntu ukibasha kurinda umutekano wanyu ati nitabaje igako abasirikare bahakanye ngo ntabwo baza kubarinda ubwo icyo bari batubwiye twaracyumvaga ariko noneho kubera ko inda yari imaze mbese yari nkuru urumva inda y'amezi arindwi burya aba ari nkuru umugabo tubyumvikana ndamuga nti rero urabona ko abantu barimo kubica reka tujye i Burundi arambwira ati ntabwo twajya i Burundi naho nihabi kandi ubona utwite ntikibazo ntabwo arinda umugabo yarambwira ati rero niba ushaka kujya i Burundi ugenda wenyine usigira umwana ubwo rero yarabyishe ntabwo nari kugenda mbasize icyo twakoze ni iki twahingiraga nimugoroba tukavaho twari dutuye tukajya kurara mu mashyamba y'inzitane kubera ko mu Bugesera ni ishyamba ry'inzitane tukajyaho buri mugoroba tukajyayo ariko tuza kujya noneho bwacya tukagaruka aho ngaho noneho ariko ibyo kurya twaryaga byageze aho bishira kubera ko twageze aho twitangira ababaga bafite abana batoya tutangira kujya aribo dutekera ubundi twe tukitungirwa n'amata ndibuka hari umunsi ntazibagirwa mu buzima bwanjye iyo mukuriye nuko ari Yesu umpagazeho warampungabanije ku itariki 11 z'ukwa kane 94 niho jenoside yabaye mu Bugesera hose twagiye kubona tubona nko mu masasa batwavuye muri ayo mashyamba tubona abasirikare baratwinjiranye abasirikare bane baraza babiri batwara umugabo abandi barambyura barambwira ati rero wowe kandi ubwo indanganaga gutya wowe kugira ngo tukwice wowe turakurasa ariko uraduha amafaranga isasa mu Bugesera ryari ry'agaciro noneho rero ubwo bamaze gukora ibyo bakora baranshorera
nabwiye ngo nari umuko nta buriye amafaranga yarahari kandi nari ndi hafi guhemba abakozi twagiye mu biro tugiye mu biro ubwo mbona aho izo abo bari baduhungiyeho bari bahungiye baba bazengurutse abantu abasirikare barahazengurutse babarundanije hamwe tukigera mu biro ngiye kumva numva ifirimbi iravuze naho abo basirikare bari bazanye n'abaturage bafite imiri y'amashoka bya bindi byose bicishaga batangira kugota aba bantu bari bwice bari benshi cyane abantu biciye aho ngaho ubwo noneho kugira ngo ufungure ahantu hari amafaranga byarangoye kuko ibyo nari maze gukorerwa byari biteye ubwoba ubundi ntago nge najyaga mbivuga nange najyaga mbivuga gutyo natangira kuvuga nkumva ntangiye guhahamuka ariko ikintu mbanza kuvuga ngo Yesu yaratsinze Yesu yaranesheje mbere yo kuvuga ibintu nge nigeze kujya mu masengesho ntangira kujya nsenga Imana inyambika imbaraga noneho uri mwese kumbwira ngo mwana wanjye nje gukomeza uruhanga rwanjye nje kugukoresha genda umbwirira abantu banjye uzenguruka igihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze uzajya ubambwirire ngo urushishi rw'abakandagiye bavuze induru inzo bitaraza urushishi rw'abakandagiye abantu bavuze induru inzo bitaraza ubwo rero Imana irambwira ngo genda uvuge ubuhamya bwawe guhera muri genocide kugeza ubu nabikoze mbishaka kugira ngo abantu bazaruhuke abantu bazige hari igihe Imana ikugira materiel didactique kugira ngo abantu bige nubwo abantu banga kwiga banga kumva ariko nibura Imana irimo gukoresha abantu uzumva zumva utarishaka rorere ntago wajya gufata kubwira umuntu ngo ufate ikintu ku ngufu mfunguye ahantu hari amafaranga ntago byashobotse twabikaga mu mitame n'ubyo bitaga coffre fort imibare nakoreshaga ntago yanshobokiye kubera ko ibyo bari bamaze kunkura ntago byari byoroshye batangira kunkubita inda batayitaho batangira gukubita ahantu hose batangira gukubita amaraso atangira kududubiza babandi bagiye kwica umugabo baraje baravuga bati ko murimo gutinda kandi satelite zirimo gufotora buriya nubwo byari bimeze gutya amasatelite yarafotoraga n'ayo mashyamba twararagamo wajya kubona ukabona ibintu biraje biradufotoye muri ayo majoro badufotora tukavuga tuti batuvumbuye tukajya kwihisha ahandi ubwo rero nicyo bakoze n'iki baraje barasa ahantu hari amafaranga mu gihe bakibyiga n'abayafanamo mbona baciye mu maguru ahantu hose nadudubizaga amaraso none nkibaca mu maguru ayo mazu yacu nababwiye ngo yabaga mu mashyamba naragiye njya mu gihuru igihuru nagiyemo nsanga harimo umugabo twakoranaga n'umugore we nawe ufite inda wari hafi kubyara tugiye kumva twumva ubwo bagusa abantu uburyo abo bantu nabaciyemo ntago mbizi kugeza ubu ngubu nangiye mbikuriye ntago nzimenye ibyari byo batangiye gutema abantu twumva batangira nko masaa munani barangiza nimugoroba hatangiye kwira urupfu bapfuye twaragumvaga uko batatse twarabyumvaga ndi kumwe n'umugore wihishe mu gihuru n'umugabo we twese ndari nkuru barangije baravuga bati nimurebe hataba hagize umuntu ducika barazengurutse barareba barambura nabo turi kumwe barabura babura n'abandi bagera mu munani baravuga bati rero bura ntago mubizi uyu mugore kesiyeri yabacitse hari uwavuze ati twamwishe ari hariya haruguru twamucanye n'umugabo we naho umugabo sinzi ukuntu yabashe kubacika afata umwana yari arimo abandi bana mu gihe kirukanka babahuye n'abamutema baramutema naciye ku mirambo yabo nabyo ntago byari byoroshye ku murambo w'umugabo wanjye n'umwana wanjye byari ibintu birengeje urugero kubyumva noneho rero ubwo baravuga bati dore burije muze kuza rino shyamba tuze kuri gota twese ku buryo nta muntu ugiye i Burundi i Burundi se hari horoshye ntago i Burundi hari horoshye kuko hari hagoswe interahamwe zari zihari hose noneho nikitwa bano basirikare batsinzwe kugira ngo ujye kubona naho twajyaga tubona twabasha guca mu tuyira twapanya nta nzira zari mbese hose bari bahaze ubwo rero baje mbese ubwo twaje muri iryo joro bwaje gucya tuza guhunga ndavuga nti buri wese agenda ukwenda hari buzarokoka twaje guhunga dutandukanye noneho njya mbasha kujya mu ishyamba ari kubwinda umwana yari yarapfire mu nda mbese bibabaje nabyo byaje kuntera ikindi gikomere kitoroshye kuko iyo nda yanjye benshi ntabari bayizi kubera ko mu Bugesera bari bafite ubufindo barazibonaga zikavamo vuba cyangwa bakaba bayikwiciraho ni ukuvuga ngo byari ibanga ryanjye n'umugabo wanjye n'abandi bakeya iryo shyamba nahungiyemo rero ntabwo inzoka nazo zabagamo zari zoroshye kuko mu Bugesera naho ajya kubona ukabona ibiyoka birimo kwimanukira aho nabaye
nabonye inzoka zintera ubwoba ndavuga nti ariko wakiyurira igiti habaga hari ibiti nk'iki ariko kigandaye kuburyo ushobora kwigira mu mashami ukiryamira nari nkiri na mutoya nabashaka kurira naje kurira nyine cyo giti ku munsi wa mbere ku munsi wa kabiri inzoka iraza turabana sintambaze ngo yaje nake ko nambona inzoka incharwa kuko yasaga n'icyatsi bwo ari incharwatsi irizinga zinza ariko nini mbona turi kumwe mu giti ku munsi wa gatatu naje kubyara ndi mu giti njyara umwana upfuye imbwa zikayaziza kumurya ndeba icyo kintu usibye ko nta nubwo icyo gihe nari mfite ntabwo kandi ubwo se ibyo byabaga n'imvura itoroshye mu Bugesera hari ahagwaga imvura ariko imvura yagwaga haba dufite ikintu bita agahinge abaduhigaga bagaba muri amashyamba bahitaga basubirayo ubwo rero nyine naje kubyara byara umwana upfuye ndi mu giti imbwa zikayaziza kumurya ndeba iminsi nahamaze ntumbaze kubara iminsi nabyo ntago navuga ngo ni iminsi n'iyi sinabimenya ni gahunda y'Uwiteka noneho kuntu Imana itangaje baje kudihiga muri iryo shyamba habaga hari abantu benshi cyane bahungiyemo baturutse ahantu henshi kugira ngo bajye Burundi baje kuduhigamo iyo baga baje guhiga baga bafite amafirimbi bafite n'imbwa zirimo guhiga bafite n'amadebe noneho bari hafi kunyegera urusaku ruba rwinshi yanze katwari kumwe mbonira manutse neza ivuye mu giti rigendeye nanjye ndavuga nta kugira ngo baze kunyicira muri iki giti n'ubundi barahageze reka manuke banyice ndi hasi nkigera hasi ikintu cyambabaje cyane nasanze agahanga k'umwana wanjye imbwa zasigaje ntago byari byoroshye gukomera buriya Imana itagukomeje ngo kwihanganishe kuko nasanze umuntu ari mugari umuntu ni munini n'ubu njya niga ku muntu byanyobeye gufata inyigo y'umuntu kuko umuntu ubona ari mwiza uyu munsi ejo akaba yahindutse uvugana n'umuntu ukabona wenda icyerekezo cyari kimwe wenda muri n'abakristo ariko ntumenye uko byagenze kandi aseka niyo mpamvu rero umuntu ari mugari umuntu ni munini kandi ngo have umwiringire umwana w'umuntu kuko ikintu cya naje kwitekerezaho cyane navuze nti ariko jenoside ko ibaye 98% bajyaga bavuga ngo ni abakristo abantu bayikoze n'ibimanuka baturutse kandi kiriya kintu niwe wakibaza ukibaza uti ibyaha ko birimo kuba byinshi no muri iyi minsi ya none birimo guturuka he kandi insengero ari nyinshi naje kubabwira ngo buri wese acunge izamu rye arinde agakiza uwagize amahirwe akakabona agacunge kandi akarinde kuko karakomeye cyane kuruta ibintu byose ubwo rero nagiye kubona mbona nyine bangezeho mbese baransatiriye cyane ubwo buraza bwa ahantu hose nahindutse amaraso hose mbese namuka cyane ngerageza gusubiraho inyuma ho hari igihuru nabonaga ho metero nk'ijana ndagenda ndarampaga ke gake mbana giseseyemo cyari kirimo imifatangwe ndicara gutya ngiye kumva numva bageze hahandi imbwa zariri umwana wanjye bakajya bafata umuhoro ngo izi n'inyenzi ntago zipfa bamutema kandi yarapfuye ari n'agatwe icyo nacyo icyo Imana itagukomeje nacyo yakivuga ugasara ariko Imana igira gutya igakomeza abantu igakomeza kuko ntago umwarimu ashobora kwigisha inyigisho ikomeye yariza ngo ayigishe abanyeshuri arimo kurira ntago bafata buri mpamvu wenda ashobora kwigisha abantu bafata nuko nanjye wenda nkikomeye ndacyakomeye Imana iracyankomeje icyo gihuru nacyo nagezemo ntago cyari cyoroshye harimo inzoka bita impiri itoroshye ikajya yasama ikajya indeba ukuntu ariko ngiye kumva numva mu gihe gito numva ifirimbi iravuze ngo bavumbuye kuko habaga harimo interahamwe nyinshi cyane muri iryo shyamba bari bavumbuye iki abandi bagomba kwica abandi baba baragiye ubwo imvura nayo ibaye inazemo muri icyo gihuru amahirwe nagize mbese ntago sinzi ukuntu Imana ifite ukuntu irengera abantu bayo mba nayisimbutse ariko nayo yatangiye kujya inkubita imitwe gutya mba nagiye iryo shyamba ndarizenguruka ndavuga nti reka nongere wenda ndebe ko najya Burundi ko ari ukugenda wikinga mu ntuza ku bihuru ukagenda ukubitana n'utwana duto cyane twavuyemo inyamata mbese yari amarira hakaba ari nabo usanga barimo gusamba ntacyo uri bukore mbese ibintu nabonye ibintu byanciye mu maso ndavuga nti bikoko Imana kuki yemera ko umuntu wayo areba ibintu nk'ibi ngibi kandi
nyuma yakazo mbese mbese akongera akabaho akabasha kubivuga ndavuga nti imbaraga z'Imana twaje kugira Burundi bwo imyenda n'inambaye ntabwo ari Burundi twa tugeze ku mpaka dusanga n'ubundi abantu barimo kuvuza induru bavumbuye abandi barimo kubica tugaruka mu ishyamba byose ajya kwirwariza natangiye kujya ndya ngibintu by'ibiki ibyatsi nkatunga n'amazi y'ikiziba buriya hari abantu rero bagombye gushira umuteto hari igihe njya numva umuntu avuga ngo yabyaye ngo yanyweye igikoma kitagira isukari wakibonye kandi ubwo nangize ahantu inyo zatangiye kuva ahantu hose mfite ibikomere nuka cyane inambaye ubusa cyokora hano ku mabere sinzi akantu kariho ahandi hose nambaye ubusa buri kuko ikanzu nari nambaye icyo gihe yari yarashwanyaguritse ukuntu naje kuzana kenge ndavuga ni n'ubundi kama mbaya n'ubundi urupfu rwaransatiriye ibyiza reka ngende mbishyire araho nabanje gukora aho directeur wacu yaratuye naje kujyayo ntanubwo naje kujya ku biro byacu aho twari turi bambonye bavuze induru ubwo imodoka nakoreshaga yari hari directeur avuga ati tujye mu nkujyana yaranjyanye angeze ahantu angejeje ahantu yara mbese bari batuye kuko yari projet naho hari amazu menshi bamenya ko nahaje bati umugore wa kanaka yahaje bati abandi basize barabishe inkongoro zirimo kubarira ku gasozi bati mwicaje aho turaje ubwo byabaye ngombwa burugumisitiri wacu hari n'abandi badamu bagera kuri batanu bazana mbese iyo bateraga kaje ko bataye icyangombwa barabizanaga ariko ikintu cyanteyaga cyatumye nibaza ariko imana imbabarire njya mbyibaza ariko nanjye ndi umuntu hari abantu bavuze bati direct ati yewe murabona ko nanjye barimo kunshakisha abantiga noneho jya kwa kanaka kandi bari inshuti zanjye aho nyihereje bati reka da unaniwe kumuhisha ari wowe noneho umuduhe natwe abantu bacu babice bose kandi banongere nkubwire ngo nabonaga twasangiraga kabisa na gahe bari inshuti zanjye ariko naje kukubwira ngo inshuti nziza ni Yesu utazayihawe no kwivugisha n'umwana wawe n'umugabo mwashakanye n'iki yakubera umuntu mubi ariko naje kukubwira ngo Yesu arahagije Yesu ni inshuti nziza mureke tumukunde kuko aradukunda ntacyo arebyeho bose barahakana ubwo bahakanye cyabaye n'iki hari inzu banciriyemo iyo nzu nyijyamo hari uwazanye akamatora ndibuka hari n'umumama wahise azana utwe ndaranzanira kuko n'inambaye ubusa nuka cyane umuntu wanzanye ko kurya icyo gihe nka saa tatu z'ijoro saa yine ndibuka yaraje w'umudamu nabwo mbese kwari ukwihishahisha yaratuzanye asanga nicaye muri icyo kizu nako kamatora nicaye aho yazanye akacyayi yazana n'uturyo yihuse ariko akebaguza ntabwo byari byoroshye reba guciriye mu nzu kandi n'ubundi urupfu rwagusatiriye bose bahakanye habuze umuntu n'umwe uvuga ati kanaka ko ari umugore reka mwakire ntawe ugeze anyemera cyabaye n'iki uwanzaniye uturyo yaraje ubwo yabaga arimo kurira nyine akakwereka kandi koko imana itakurengeye nta wundi wakurengera kuko hari igihe nta muntu ushobora gupfira umuntu keretse Yesu wenyine wadupfiriye rero agasanga uyu muntu nimwakira n'ubundi baranyica ni ikibazo ngera aho ngaho nkumva hari aho wenda ngarukiye ariko burya urukundo nyarukundo ruba rukwiye kugaragara nk'abantu b'abakristo kuko buriya njya mbona ko jenoside yabaye mu rwanda iyo ruza kuba bimeze kuriya urukundo ruhari nyarukundo abantu bari kwemera kujya bapfira abandi ariko rero ntawapfira undi ubungubu byatuheye ikimenyetso ariko umukristo nyamukristo yapfira undi yaje aje kungaburira n'umwenyu harahatanye kuwagagura ntabwo byemeraga asubira mu rugo azana icyuma yakoresheje imbaraga avana n'ibintu by'ibibumbe by'inyo n'ibiraso by'ibumbye arangije azana amazi aranyuza akajya kubona akabona ahantu h'umudo ati ibi ni ibiki waraboze n'ahantu hose nyine ahantu hose mfite ibikomere inyo zigenda zitakara ajya kuzana akantu k'agapamba n'akantu kantuza karukoro arampanagura arangije ubwo mu kanwa kanjye yari yahahanaguye n'ubundi hakinukamo n'ibyo bikomere byose hashize nk'iminota nka mirongo itatu ampa nk'utuyiko nka tune tw'ibiryo numva birahagije n'agace k'icyayi arambwira ati rero ndagiye batamfata yarigendeye ubwo yarakoze umurimo we uriya hari inkuru njya nsoma z'umusamariya w'umunyembabazi uriya muntu waguye mu gico cy'abambuzi bakamukubita basigara intere bakigendera habura gato ngo apfe umutambyi akaza agaca kuri iyo nzira akigendera akamureka ndetse n'umurewe umutambyi ni pasiteri wakoraga akazi mu rusengero abarewe ni abaririmbyi
ariko baciye ku muntu ubura gato ngo apfe barigendeye ariko Yesu yohereza haza umusamariya w'umunyembabazi we yagize impuhwe ntabwo yemeye ko umuntu apfa yaramufasha aramwomora abandi bamuceho bagiye kandi ubwo bagiye mu mavuga butumwa cyangwa ibindi bindi arangije aramwiyegamiza amaze kumwomoza amavuta yerayo na vino amushyira ku ndogobe ye amujyana mu icumbi ry'abashyitsi ndetse aranamurwaza bukeye bwahwenda idenariyo ebyiri azanyira icumbi aramuga ati akira uzamurwaze ndetse n'ibindi uzatanga birenze kubyo ngo usigiye nzabikwishyura ngarutse biriya bintu iyo ndikuriye hari ibintu binyigisha cyane umuntu mwabonaga mwasangiye akabisi n'agahiye ntabwo akurengeye ariko haje umuntu utakekaga habura gato ngo apfe ariko nubwo haba habura gato ngo umuntu apfe imana iba ifite inzira nyinshi yacishamo ikazi igatabara umuntu wayo nanjye nabonye muri ubwo buryo imana yankijije yambanye muri ya jenoside kwari ukugira ngo mu gihe nk'iki nzaze ngukomeze nzaze nkomeze n'abandi kuko hari abantu muri iyi minsi bafite ikintu bita ibikomere by'indengakamere atabasha no kuvuga impamvu atabasha no kuvuga ni iki hari igihe areba agasanga yabuze uwabwira agasanga igikomere cye giteye ubwoba kandi koko birahari biteye ubwoba ariko burya nta imana yagukomeje nta kintu na kimwe utavuga kuvuga ko bakubwiye ni agahinda ntabwo nge si ubungubu nari kubivuga hari n'abambwiye bamutwiganye bati buriya wabaye muri buriya buzima tutari tuzi ugaseka ugomba guseka buriya kirazira iyo wihaye kurakara ukarakara imbere ya satani satani burya abatsinze igitego bwira satani ngo mva inyuma icyakuzanye no kwica no kurimbura Yesu yangiriye neza Imana yabikurindiyemo nta bundi burwayi wakuyemo nta bundi buryo nabukuyemo nkurikije ubu ngubu aho maze kugera ubwo nakuyemo kubera gukubitwa umubiri wanjye kugeza ubu niho natangiye kubyumva nta gukora ndatonekara umubiri wose kuko na nyuma yaho naje gushaka ndaza kubwa mu make abana simbashe kubaheka kubera umubiri wanjye wose waranoze n'umugongo ubu ngubu ntago bikora n'intoki gufura imfura utuntu tworoshye ibindi nuko abana nibo babifura imana ari itabura kugenza abantu bayo reka nongere nsubire inyuma ho gatoya muri iyo minsi diregiteri arambwira ati rero ngwino ujye wihangana ujye gukora imishahara y'abakozi tukajyana kanjyana mu modoka kubera ko yari atuye naho twagomba kujya hari ibirometero bitandatu nagera ku biro ngasanga abantu bahakikije mbese bari baratuvogeye ngasanga abantu bishe umugabo wanjye baje bambaye imyenda ye ntabwo byabaga byoroshye ngasanga abadamu basahuye iwacu byose baje bambaye imyenda yanjye kandi nanjye nambaye utwo bampaye icyo kintu ntibyari byoroshye ariko ikintu cyambabaje cyane nk'abantu banganaga n'umwana wanjye bazaga wasangaga bashoreye abana baho kugira ngo baze banyereke ko nta n'icyo bakoze bambaye imyenda y'umwana wanjye baramwishe kuko bamwishe afite imyaka ine bamwicana na se icyo kintu iyo nakibukaga amarira yorongera akakazenga mu maso navuga ngo icyitwa umubabaro wanjye ngo kigerageze wenda kugabanukaho nuko nabashe kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza niwe wenyine ku isi ya rurema n'ubyo mbabyumve niwe nasanze wenyine kuko hari igihe umuntu ashobora kuvuga ati se Yesu yabivana mu ijuru bikaza oya aracyafite bya 2007 bitarapfukamira bayari muri abo hari abantu bazakugirira impuhwe hari n'uzaza yumvire ntati komera ihangane ariko rero kugira ngo upfe kubona uyu muntu ntabwo byoroshye n'uwo imana yatumye ubwo rero twegera imana cyane izajya idushakira abantu nk'abo ngabo imana rero yakomeje kuhandindira ni ikintu gikomeye cyane imaze kuhandindira ubwo naje gukora imishahara insa n'uyirangije n'inkotanyi zafashe aho hantu zimaze kuhafata hari amabombe n'ibiki byose n'abari muri iryo shyamba bose bavuyemo bose barahunga duhungana nabo bose bishe ntabwo byari byoroshye navuga ngo yari amateka maremare ariko ndashima imana imana ntabwo yigeze indeka kwari kugira ngo mu gihe nk'iki nzaze mvuge ibi na nyuma yaho naje guhura n'ibindi n'andi mashuri ariko ayo mashuri hari igihe tuzaganiraho nimbona ari ngombwa nzagaruka kuri iyi tv tukaganira ariko naje kukubwira ngo muri iyi minsi ngo hamagara noneho hari uwagusubiza ngo uwo mubera wahamagara watabaza ninde muri iyi minsi ya none nagize amahirwe muri abakristo buriya nawe urasenga ufite n'aho usengera hari ahantu ujya ugera ukavuga utari ko wahamagara kanaka sinzi niba bamwe bwe bakibitaba ariko imana itakurengeye nta wundi wakurengera Zaburi 121:2 haramfasha cyane ngo ndubure amaso yanjye ku misozi
ngo mbese gutabarwa kwanjye kuzava he ngo nta handi guturuka ni kwiteka ari mjuru n'isi reka tubokoke ku bantu kuko nibijambo ry'Imana itubwira ngo nta handi gutabarwa kwacu kwaturuka ni kwiteka ntabwo nzaza kugushakira kuri wowe reka mbwire Kristo ni ubishoboye niwe nyiri imbaraga afite inzira nyinshi yabicishamo ubutabazi bukaboneka ndimo kubwira abantu ngo nibahumire kandi bakomere nibyo ubunani tugeze mu gihe kidasanzwe cyo kwibuka cy'icyunamo abantu benshi bongera kwibuka kandi koko nibyo nibyo kuko biriya bintu twaciyemo biteye agahinda birababaje ariko birakwiye ko abantu tudahiranwa n'agahinda mureke mureke dushake Yesu kuko niba ijambo rimbira ngo mwijuru imbere y'Imana mfite umuntu mvugira ni umukuru w'abatambyi kandi yitwa Rukundo ubwo rero umuntu niba mufite akabamvugira ntabwo banagira mureke atuvugire mureke tumwikomezeho nubwo ibi bintu birababaje cyane ariko Yesu yabasha komora inguma z'abantu bababaye afite abantu yakoresha bakumva abantu kuko dufite abantu nababwiye ngo batinye ntago batinyutse kuvuga ibi bintu nge nababwiye impamvu natinyutse ni Kristo wampaye imbaraga kuko nanjye atazimpa ntago byari gushoboka abo bantu rero bibaye ngombwa uwajya abamenya akabegera akabona ko atari bonyine byabasha komora ingoma bafite nta kindi rero ntabwo atubwiye nyuma ya jenoside nyuma ya jenoside rero hari kubera ko ndateganya kuzandika igitabo gikubiyemo ubuhamya bwanjye burimo ibice bitatu naciye mu bintu bidasanzwe bikomeye kandi ariko byagomba kunyubaka kugira ngo bizubake n'abandi kubera ko nakubwiye ngo Imana itakurengera nta wundi wakurengera nanjye Imana navuga ngo yampujije amarira mfite abana batatu nakoze ubukwe bwemewe n'amategeko mu bintu byose nshamo ariko ndashima Imana ko nize ibindi ntigeze niga ntigeze ntinatekereza buriya abantu benshi bahungira mu rusengero kandi koko burya mu rusengero nta muhezo uba mu buriya ni kwa muganga udaheza kandi uko wagiyemo ni kuvurwa nahungiyemo mbonamo inshuti nziza mbonamo abavandimwe ariko uko ari kugira ngo naho mpigire mbone ko ibyera byose atari amata kugira ngo ushobora kwizera umuntu kavuga uti uyu muntu nyamara nge nawe icyerekezo ni kimwe muraririmba murasenga ariko naje kukubwira ngo iyo urangaye gato satani ntabwo aba yicaye kandi satani ajyaho ubutunzi buri ndashima Imana rero muri abo bana yampaye ndabafite batatu ubwo rugo nubatse narumaze imyaka nka cumi hafi 14 imyaka 14 ariko amahoro narugiyemo ntarenze imyaka nk'itanu naje kubaza Imana ngo ni ibiki kandi wavuze irambwira ngo nakwinjije mu ishuri ry'abahanga nje kukwigisha iby'ubuhanga uzarirangiza uri umuhanga uzigisha iby'ubuhanga ndashima Imana rero ko nize ibintu bikomeye kandi ibyo bintu nize bikomeye byakomeza abantu bubatse muri iyi minsi ya none kuko ingo zirimo gusenyuka ikibaza ngo niki kirimo kubitera ni ukuvuga ngo ni ukuba amaso tukaba imbere y'Imana byanaza ukavuga uti reka nihangane ntabwo ari njye njyenyine byabayeho ubwo rero iryo shuri Imana yanyigishije niyo yonyine yampaye minerivare kuko amashuri y'Imana ni ibintu biba bikomeye cyane bisaba kutarangara bisaba no kudasakuriza abandi banyeshuri ukamenya ko niba ari Imana yaje kukwigisha ugomba kwiga ureba ijuru uvuga uti gato cyane nindangara ndasibira ukirinda urusaku kuko mu ishuri ry'Imana havugwa byinshi cyane byinshi ariko iyo ari yonyine yakwihamagariye irabikora iryo shuri rero nabonyemo ikintu bita lisansi mbonamo ikintu bita maitrise ariyo masters ndimo gukora doctorat ndi hafi kurangiza ndi hafi kwandika igitabo nayo mpamvu rero ndimo kwifuza ko ubwo maze imyaka umunani ndera abana njyenyine mugabo ntitubana afite undi mugore ariko ndashima Imana nawe nta kintu mushinja kuko yambere mu profeseri mwiza kuko yato nagomba kumushaka kugira ngo nzabashe kwiga nzabashe no kugira ibyo nandika none se nakuzavanaho ibyo nandika ntarabyize ndamushimira da ndamushimira kuko nubwo tutabana ariko ni sawa abana banjye ariko nagombaga kubana nawe kugira ngo nzabone ko kwiringira umwana ngo havumwe wiringira umwana avumwe umwana ngo havumwe wiringira umwana w'umuntu avumwe ubwo rero
ndimo kubwira abantu bajenjetse muri iyi minsi ya none ngo ntuzagire urwitwazo ngo kubera ko ngo nsigaye noneho njye nyine byabaye ngo nanjye mbivuyemo nibivamo hazinjira benshi mureke dukurikira Imana dukurikire Yesu niwe waduhamagaye kuko nuramuka ukurikiye umuntu uzagwa nta rwitwazo rero ndacyari mu byizerwa ndumva nkomeje gukizwa abana buriya kuba ahantu ubirera abantu ntago babyoroshye ni strago ndende nazo hari igihe tuzaganiraho tuzafata ikindi part 2 tuzaganiraho ariko nta rwitwazo ndimo kubwira abantu ngo nibakomere ntuzavuga ngo impamvu ngo ntakiba mu gakiza barantaye ntago ari wenyine watawe abenshi barimo gutabwa ukibaza uti ni kubera iki kandi bari abakristo ubwo rero umukristo muri iyi minsi ya none ninde turimo kwigiraho naba bose barimo gutabwa bagakomeza kuba mu byizerwa kandi bakarira abana abo bana ndera bwo ni batatu nababwiye maze imyaka 8 kandi Yesu arankomeje murabona ntakomeze urakomeye urasa neza ndakomeye ntumbaje ngo akomejwe n'iki ni Kristo wenyine tuba mu nzu y'ubukode ariko hari igihe Imana izabigenza neza kuko niyo mpanze amaso ubwo ni icyifuzo cyanjye kuko nifuza kuzandika igitabo ndamutse mbonye uburyo bw'ahantu naba n'abana wenda hatari ubukode ntakodesha biramfasha kuko kurera abana muri umujyi wa Kigali ukodesha ntabwo byoroshye kandi noneho ibintu najyaga nkura bisa n'ibyadohotse kuko umubiri wanjye ntugikora nk'uko byakora kubera ko intege zatangiye kuba nkeya kubera ububabare bwose mfite butewe na jenoside ariko ndashima Imana ikindinze ndashima Imana ikindengeye yewe ndashima Imana kuko ntabwo ujya uburi kugenza abantu bayo igitanga n'inshuti z'umumaro ishobora kuba ari imwe kubera umumaro kuruta abantu miliyoni Imana yacu rero ihabwa icyubahiro ntacyo nayishinja n'abandi babyumve rero ndimo kubwira abarira ngo bo kurira nibarekere aho ngaho kuko Yesu icyamuzanye ni ukugira ngo atwe muri izo nguma zirahari umwana w'umuntu atakomora kuko umwana w'umuntu ushobora kumwishingikiriza ukavuga ngo ntabwo yakomoye kandi nawe afite uruguma yabuze umuntu umwomora ubwo rero amarira yacu nituyabwire Kristo arashoboye urakoze cyane njyewe natangaye mbonye ukuntu ukomeye biteye ubwoba ntabwo wamenya ko ari wowe wagira ngo ubuhamya bwawe wagira ngo n'undi muntu mbese ni nk'ibintu by'uwundi muntu urimo uvuga umuntu akurikije ukuntu bukomeye ukuntu yumva ari ibintu biteye ubwoba ubuhamya bw'ubuzima ubuhamya bwa muri jenoside ni ibintu bigoye kubyumva ariko Imana ishimwe ko iyo tuyibaye hafi ijya iduha gukomera ikaduha gukomera umutima ikaduha kwigarurira icyizere mu buzima Imana ishimwe yego tugana ku musozo rero reka dushimire abatumirwa reka dushimire umutumirwa wacu ko yemeye kwitabira ubusabe bwacu dushimire abakurikira Adonai 250 TV turabashimiye cyane muraba umumaro kuri twebwe n'ukuri mukore subscribe share na comment muraba musupportinze uyu mubyeyi kugeza ubuhamya bwe kure kuko hari abantu baba bakeneye kumva ubuhamya nk'ubu ngubu kugira ngo nabo bugire ahantu bubakura bugire naho bubageza murakoze cyane yifuje ko twaza gushyiraho nimero ye kugira ngo umuntu umushaka azabe yambona turashyira hasi nimero ye hasi y'ikiganiro murakoze cyane Mana umugisha reka dusoza dusenge Mana kwarudikirana n'ubu ni kukiri ndagushimye kuko bakwiringiye batazakurwa n'isoni uri Imana ivura inguma uri Imana yomora ibikomere ko cyaba kiri kose ndagushimye kuko abo mu bikomere natwe turimo kandi hari n'abandi ugiye komora urakoze Yesu rero iki kiganiro tugitangira twakikuragije tunagisoza rero turakikweretse kugira ngo ari wifinaliza neza kugira ngo uzabasha kubyumva azagira icyo akuramo urakoze Uwiteka Mana nyiringabo icyubahiro kibi cya none iteka ryose amen amen uzishaka warazireba ku kiganiro ziraba ziriwe ubuse